umwana wanjye agifite imyaka 8, 9, 9 gutyo. Yize kuri filime. Yari venge nuko aravuga ngo nanjye ni inkura. Nzihorera nti what? Sihora no kuvuga gute? Ngo nyine ngo iyo umuntu yababaje mama wawe ngo nawe urakurukamo babaze. Tamubaza ninde wambabaje? Ko none se ngo tubana na papa. Ugasanga twanze abana ngabagabo ngo barababyaye hanze ngo bagize gute. Burya hanze ha hanze h'umugabo wawe habaho umwana w'umugabo wawe n'umwana wawe. Kandi ukuye yes. Umwana wawe. Imivukire y'umwana uko byagenda kose. Ntago yandika ibaruwa. Ngo nzarererwa hanzaba. Aho ibihe bimujyanye niho ajya. Rero niba bamukuzaniye ugatangira kumutura amagambo umugabo akubwira cyangwa abwirwa na rubanda ugatangira kubimureberamo ubaye umubyeyi gito uyu mwana yaje kwisera hisanze ni nk'ubuhungiro urubuhungiro bwe ntafite uwamumesera ntafite uwamugaburira ntafite uwamurihira school fees ntafite uwamukunda umugabo niwe wamuzaniye ugasanga ngo iki cyana ngo ababana ngo ngenga ababana bawe niko se rikomera umubyeyi gito fata uyu mwana umwakire ngo nkuguhungiyeho aranababaje kuruta abo wabyaye Reka nongere mbasuze cyane kandi mbifurize ibihe byiza mwese mukomeje kudukurikira mwese mukurikira ibiganiro bitandukanye byo kuri Hoze TV show nongeye kubaha ikaze rero no mu kiganiro cyacu cyo kuri uyu munsi mu kiganiro cyacu twagiriwe umugisha twagize amahirwe yo kuba tugiye kuba turi kumwe n'umukozi w'Imana ni Pastor Mutesi abantu benshi baramuzi ariko nubwo mbere ageze kuri Hoze TV show Pastor tugaha ikaze murakoze cyane nubwo mbere mugeze ahangaha nta mahirwe akomeye mane bishimirwe. Mbere yuko rero dutangira yuko twinjira mu kiganiro nyirizina ndumva twabanza kuko turi kumwe n'umukozi w'Imana ndumva abanza kuturagiza Imana twebwe tujye gukora ikiganiro hamwe kandi n'abadukurikiye kugira ngo twese tube turi mu murongo umwe. Reka dusenge data mu izina rya Yesu tugushimiye imbabazi n'urukundo dahwema kutugirira tugushimiye uburyo uduhaye ubuntu bwo kugira ngo dukore iki kiganiro. Umuntu wese uzagitega amatwi yaba uwatwunganira cyangwa uwo twakunganira azakigirireho umugisha mu izina rya Yesu Kristo amen amen murakoze cyane hanyuma rero ikintu nifuzaga yuko turi buze kuza kuganiraho kuri uyu munsi ndifuza ko turi buganire ku ngingo zigiye zitandukanye ariko ndashaka ko tugiye guhera ku burere bw'umwana ukurira mu muryango by'umwihari ku muryango we ababyeyi baratandukanye uburere bw'uwo mwana mu by'ukuri ukuntu baba bumeze ndumva nifuza ko cyo turibuze kuza guhera aho hanyuma tukaza kugenda tugana no ku bindi bintu yego nk'umubyeyi ndagira ngo dufashe kumva uburere mu by'ukuri umwana wakuriye mu muryango ababyeyi be batari kumwe ubwo burere bw'uwo mwana ukuntu baba bumeze agira uburere buzima nk'ubwo umwana wakuriye mu babyeyi bombi bari kumwe ibintu nk'ibyo urakoze cyane Rose. Rimwe na rimwe hari igihe mbazwa ibibazo bihwanye n'amateka yanjye. Nkaba navuga jyewe cyangwa nkavuga ibyo nakoreye ubushakashatsi. Ariko uko byagenda kose ntabwo bashobora kuramo wenda rimwe ku gihumbi cy'ukuri cyangwa cy'icyo umuntu yashakaga kumva. Jyewe nkura nakuriye mu muryango w'ababyeyi batandukanye. Makuru mfite ndi umwana wa karindwi nta nubwo ndi umwana wa mbere njyewe bucura ndi umwana wa karindwi amakuru mama yampaye ntumvanye abandi nahawe na mama nuko yambwiye ko ambyara papa nyine baratandukanye niba atarashakaga ko abyara umukobwa wa karindwi kandi turi abakobwa batatu n'abahungu bane niba yaramubujije kubyara niba ntaruwe niba afite ibindi yakekaga ntago byo bindeba hagati y'abagore n'abagabo hamwe ibintu byinshi cyane icyo nashakaga kumenya njyewe ni cyabaga kijyanye n'uburenganzira bwanjye kuki ntabona papa kubera iki papa ataraha kuki ataza kuki atantembereza abandi bana ko bafite papa kuki njyewe mba nari kubona papa papa rero yatandukanye na mama ubwo mama yambyaraga nta nubwo yageze anyita izina izina naryiswe na musaza wanjye mukuru wifura niwe wanyise izina urumva
kubyara umwana udashaka udakunze ntiwe wanamwita ukanamuta ukigendera amakuru ufite rero nuko yese ata mama aragenda nyina arigendera kuko arafite n'abagore benshi yego ayo yari amahitamo ye ariko yo gushyira mu byago mu kaga mu gahinda umwana abyaye cyangwa abana abyaye wo kubahereza umurage wo gukurana ibikomere yego wo kubura uburenganzira wo kumubura kandi ahari gutandukana birashoboka ariko nemera ko ukomeza karera abana kajya mfata kanshyira mu gituza nk'umwana n'abandi n'abandi ku mashuri akajyayo mbese tukabona papa ariko ibyo ntabyo twabonye rimwe na rimwe rero hari igihe byatubayeho bishobora kutuviramo isomo ryo kubwira abandi bantu ukaba wanabwira n'umubyeyi ukumva yaba umugabo cyangwa umugore gushyira umwana ku isi yarangiza akaba hatagufite uburi kurema umutima ukomeretse mu muntu kandi uburi kwiremera abanzi kuko wa mwana yakuze murangana nago mukundana ashobora kukubabarira ku bwa kamere muntu iremanya umutima w'imbabazi ariko igihe cyose ahora yibuka ibyo wamukoreye haguza ku mwanya wa mbere ni uwamureze ni uwamukunze ni uwamweretse ububyeyi ataramubyaye ni uza ku mwanya wa mbere abana rero bakurira bakurira hagati y'ababyeyi babiri batandukanye hari igihe barerwa na mama hari igihe barerwa na papa hariho n'igihe baba bari kwa mama ikimweru kimwe ikindi bakaba bari kwa papa bari abana n'abana bo kwitonderwa kuko iyo udacunze neza urabakomeretse icya mbere icyo wapfuye n'umugabo ntago umwana kimureba icyo wapfuye n'umugore ntago kireba umwana ikindi mbibutse ko baza ku isi ntabwo ari uwabanditse ngo mutubyare byari uburyohe bwanyu unabyibuka unabyara wumva gubaye umubyeyi uca ibiti n'amabuye amakuba urasasa ugira gute turaguhemba turanagusura kuba rero uwo mwana ushyize ku isi uzanye ku isi ashobora guhinduka victim ashobora kuzira ibyawe n'umugore wawe cyangwa n'umugabo wawe ibyo bintu ni ikintu kibi cyane ubukoze ndabizi neza ko n'Imana itabyishimira uyu mwana gukeneye nka mama kandi akeneye na papa noneho iyo abagore tumaze gutandukana n'abagabo cyangwa abagabo bamaze gutandukana n'abagore usanga ufite umwana umubwira utumva iyo telefone uri kuvugana nande bigenze bite ninde mwagiye kuvugana ukabwira umukozi nyucungira ko atavugana na nyina nyucungira ko atavugana na se iki kintu ni ikintu kibi cyane njye n'uburenganzira bwanjye ni papa wanjye kandi nta wundi ku isi uzigera abaho usibye uwo nguwo ni mama wanjye nta wundi uzigeraho usibye mama wanjye kuba mwarashwanye kubw'uko mwahuye nimuhuze ariko mwibuka ko jye navuyemo n'abavutse hagati ntabwo ngomba kubuzwa uburenganzira bwa papa na mama agomba kuntemberana tugomba no kuganira dushake tugirane n'amabanga mama ntabwo bikureba papa nawe ntibikureba nagiranye ibanga n'umubyeyi wanjye kuki ushaka kumvanamo ku ngufu ibyo naganiye na papa cyangwa na mama kandi ari papa wanjye ari mama wanjye rero hari ukuntu abantu batandukana ugasanga umubyeyi umwe yigize umunyamatiku cyangwa yigize ramba wa mugabo wajyaga akina filime ku mwana ni nkubona na nyoko nzakwereka ni nkubona na so uzabureba kugira no ku rwego afata abana akabahisha se cyangwa agafata abana akabahisha nyuma ariko ndagufitiye message amaraso s'amazi igitondo kimwe azamugeraho buriya ibihe bishobora gutandukanya ibihe n'abantu bishobora gutandukanya ikintu icyo ari cyo cyose ariko ntabwo ibihe bishobora gutandukanya isano y'amaraso akanagasubiramo ibihe n'abantu bishobora gutandukanya ikintu icyo ari cyo cyose n'abantu tukabatandukanya ye ariko nta utandukanya isano y'amaraso aba bana bitinde bishyire kera abe nyuma y'imyaka 10-25 uzashiduka ari kuvugana na se uzashiduka ari kuvugana na nyina urumva rero amatiku cyangwa ibibazo tugirana n'abo twashakanye ntaho bigomba guhurira n'abana ikindi uyu mugore ashobora kuba mubi reka mbyemere n'uyu mugabo akaba mubi akabicisha n'inzara ndabyemera cyakajya kuko akaba yarakoze n'amafuti ariko kwicaza umwana ugatangira ikiganiro kivuga se ikiganiro kivuga nyina kivuga se iso ni igisambo nyoko buriya ni indaya ayo magambo nk'ayo ubwira umwana uramwica uri kumubwira inshuti ye uri kumubwira uwo afite umwe ku isi umubyeyi w'umuntu n'umwe mu isi ntabwo baba babiri ibi bintu niwe wagakwiriye kubibika kuko nubwo byivanamo aho ubishyira urimo urarema ikindi kintu kibi cyane wagakwiriye gufata ubwambure bw'umugabo wawe ubwambure bw'umugore ukabugumana wajya ugera ku bana ukababwira uti papa wanyu papa nta wundi papa mu isi nta n'undi uzigeraho ni uriya ni papa wanyu abana ukababwira gutyo wenda
hari ni point nashaka kujyaho kubera kutayimbaje no yimbaza sava ashobora no gushaka ugashaka undi mugore cyangwa undi mugabo aho naho haba ubundi buzima ntaje kuvuga kuko utabumbajije ariko icyo mvuga aba bana bakorana ibikomere ntabona papa na mama baganira baseka ntago babo kandi mbibutse ko rimwe na rimwe nubwo abantu bashobora kubivuga tukabapinga ariko 50% n'uburere bw'umwana uko yakuza areba papa na mama hari icyo bimumarira mu mibanire y'abandi bantu iyo ababuze rero nabyo burya rukuntu dukorana ibikomere tukabitwara tukajya gukomeretsa n'abandi bantu tugiye kubana nabo ugasanga ngo ngo umenye ko nireze ugiye ngo wasanze ndi ngo ngende impfubyi kwintu ngo byanyu ko ngo ibintu byaso ugasanga bya bikomere twazamukemo tugiye kubitura abagore cyangwa tugiye kubitura abagabo bacu umuntu nyine ni bikomere byigendera ariko babyize wabayeho kuganira kanavuga utwo kuri kosa narikoraga ariko reka ndireke reka ndireke ko rora wayishuti ya mama wawe cyane ko rora wayishuti ya papa wawe cyane ntabwo ari ikintu gishobora kugukuraho imibanire hagati yawe n'abandi bantu kandi neza ikindi ibyo wisanzemo utabigizemo uruhare kuko ababyeyi bakunda ku gutuma tujya mu bintu tutagize mu ruhare kandi ukaba utabyikuramo ugasanga wavuke twese ku isi dufite ikintu duhuriyeho burya umuzungu mwirabura umugufi muremure wize utarize hari ikintu kimwe twese ku isi duhuriraho nta uhitamo havuka yego twisanga twaravutse kwa runaka ugasanga rero uvutse ku muntu wagize amahitamo mabi nawe gutera kubaho nabi kandi yahitamo neza nawe wari kubaho neza ugasanga nta kindi kintu uri bukore ngo wivane aho hantu usibye kwakira ibikubayeho no gutangira gutekerereza ubuzima bwawe uvuga uti jyewe nzabuye bizagenda gutya no gutangira kujya mu bantu ubabwira uti mwamfasha mwagira gute iyo ngeze aha mita jyewe mfite umubyeyi wandihiye muri secondaire twa Kanyamashuri Janvier yaraje asanga rwose iby'amashuri byahagaze ariko urumva hari harimo n'ikibazo cy'uko nsenga mu barukore nabyo byabaye ikibazo nyine muryango njugunye nkari arantoragura asubiza mu ishuri ndiga rwose hari Imana imuha umugisha kandi Imana izahora imuhembera ibyo yakoze yajya agafata n'abandi bana benshi akabashyira mu ishuri bakiga urumva jyewe nubwo byari bimeze gutyo ntago nakuze nemera kujya aho ababyeyi banjye bashyize oya iyo mba ababyeyi bashyize nari kuba mu gahinda iteka nari no kunywa urumogi nari no kunywa kore nari no kujya ku muhanda nkicwa n'agahinda gukura abandi bana bazi papa wo kamubura gukura ukamenya ko papa wawe atigeze kwita n'izina ko yakwanze kandi wamushakaga numvaga nshaka papa numvaga tuzaganira ngira n'ibyago arapfa baramwica apfa none namubonye ngo tuganire igikomere kikuba nk'inshuro 500 ariko ndashimira Imana ko yamujije amarira ikampa papa Imana yaje kuba undi mubyeyi unyita umwana we kandi biri by'ukuri atari ibiki kabisa nshira igikomere cyo kuba ntarahamagaye papa kuko jye sinanamubonye ngo jye mpamagara papa dukine tugire gute oya numvaga rero mfite Imana mfite ideni ry'umuntu nzita papa nigeze no kuvuga ngo uwampa umuntu nita papa nkajya muhemba ku kwezi oh no ubwo rufite igihe kingana iki nari maze gutangira akazi ndi umukobwa w'inkumi ndangije secondaire ajya mvuga ngo uwampa papa ngiye no gushaka nagiye gushaka numva umugabo ikintu cya mbere azambera papa mbere kukuntu ababyeyi dukomeretsa abana ntago kuko nanashatse ndi muto imyaka 21 nari mutoya ngenda numva nshaka ko umugabo ambera papa rimwe rero nyine tuza kuganira ndamubwira nge ndamwandikira naramwandikira umva nari ntarashirika ubwoba bwo kumutinya bwo kumwicaza kugira gute oya n'ahantu twari twarakuriye mu idini ntago nyine ibyo biganiro twari tubigiranye cyane ndamwandikira namwandikira ndashaka ko umbera papa ansubiza neza rwose Imana imuha umugisha arambwira toya nge ntago nawe papa wagenda umugabo wawe oya kandi koko nibyo umugabo ashobora kuba papa we ku bushake bwe yabishatse akavuga ati uyu muntu nubwo muzanye ni impfubyi yego ariko atanaba ashobora kuvuga ati ntago giye nabishobora kubera ko hari igihe wiriza ngo ufite ibikomere ugasanga uri kuriraho we ufite kimwe cya 10 cy'ibikomere bye ugasanga rero nta muntu waba umushobora byose ibyo usanze mu muntu aguhaye nibyo ushobora kwakira akaba ari ibyo byaza umusaruro
Ya, rero ni icyo kintu navugaga bana bakurira mu miryango y'abyeyi batandukanye kandi batarapfuye. Batarapfuye. Bakiriho. Ukimu umwana icyo ashaka ko ashaka papa. Nushaka ubufite icupa wasinze uri kwikubita hasi ari kuri papa. Nushake ubufite itabi wasinze cyangwa ryana kwishe umeze gutya uri mama. Yego. Nta wundi wamugiriye kugisa. Nta abandi babiri bahuye ngo bamureme. Imana ibafashe ibakoresha bashyira umuntu ku isi. Ni mwebwe. Ndabinginze. Mureke tureke gutera abana agahinda. Kuba umugore akuraniye cyangwa umugabo akunaniye ntaho bihuriye no kubitora umwana. Sanga tubwira umwana wacyana we urumeze nka so. Uruwanyoko ubundi se mwabyarwa narunaka mukabazima no mu muryango ugasanga utahanya abana iwanyu muragiye urugo rurakunaniye cyangwa umugabo umugore aramunaniye nawe yaba abagore bararanirana n'abagabo bararanirana abantu bose bararanirana hawe ubifite ngo 55 kuje ndagira 45 ya ni ku rugero rungana ugasanga umwana mu muryango baramucyurira ubundi se iso ntiyabanze ubundi se mwebwe nyoko ntiyabataye ntabwo uyu mwana yahisemo ngo avuke nta nubwo yasabye ngo abeho kuki se yazira ko ariho ugasanga baramwanze ubundi wakabyara ukabyarwa na runaka bya byana bya wa mugabo cyangwa ugasanga genda tuvire mu rugo abo bana basubize se ibi byana uzabihe nyina ndabibutsa ko aba bana nubwo muvuga gutyo ni abana nk'abandi bakosa nk'uko n'abandi bana bakosa ahubwo situation barimo nituma ubatiza izina amakosa yabo ibi byana ngo niba ngo nuko ayo mazina wenda yacitse kwasangaga ngo binyenda nibyo jambo ukaribwira umuntu wisanze ku isi atarabigize mu ruhare ukabimuhora arazira ubusa nanabibwire wenda ababyeyi uyu mwana abazira ubusa rero gukurira hagati y'ababyeyi batandukanye ushobora kuvamo umuntu muzima bitewe n'uko umuntu yivukira ariko ushobora no kwangirika bitewe n'uko uburere buruta ubuvuke imbabazi z'Imana hamwe no kwiyegurira Imana njye nakunze gusenga cyane ko nari nzi ko nzaba n'umubikira nubaga nzaba umubikira kera kubera ko numvaga nzaba umubikira atari kubera gukunda Imana cyane numva ntashaka kuzashaka umugabo atanyangira abana nk'uko na papa yanyanze akumva icyo gikomere cyane ibikomere bituma abantu bagira amahitamo mabi bagahitamo nabi ariko ntago umuntu uri ku isi nkawe Imana ihagushyize hari umuryango izakubakaho nta mpamvu yo guhitamo nabi kubera so cyangwa nyoko nyemerera ahubwo wowe wihereho wubaka umuryango mwiza wishimye uvuga uti nkosora ibyo mama yakoze cyangwa papa yakoze ibyago bibaho ariko kuba uri mu byago ukanahindura abandi abanyabyago nta kintu na kimwe babivuze bemera ko umugabo yakunanira umugore yakunanira ariko wibishyira mu bana wibiha abana wibigaburira abana ni amahitamo yawe wareshuwe waratsinzwe gutsindwa kwawe njyewe umwana ntago ntacyo bindebaho ukennye uri mama ukize uri papa sibyo ukize uri mama ukennye uri papa nta kintu na kimwe bindeba witambitse uri mama uhengamye uri papa ntabwo njyewe ibyo bindi by'ibikomere byawe wingaburira ibikomere winganiriza ibikomere nta mashereka yuzuye ubugwaneza kuko nicyo nagushakagaho wanzanye ku isi ngo nishi gerageza undere neza amarira yawe wirira ndeba kuko uri kunkomeretsa kuki mama ari kurira uri murankomeretsa gerageza wishime wishime kuko ujye kubona ukabona uvuganye n'umugabo ngo papa na mama bakundanye numva ikintu cyo kiri mu mwana bakundanye ibintu nk'ibyo ngibyo urumva rero ni ibintu atazi ego ni bishyashya mu maso ego kera umwana wanjye yigeze atubaza jyewe na se aratubaza ngo mwaratubyaye kugira ngo mutubabaze se aramubaza ngo kubera iki ngo none se mwabanye na mama urumva birashoboka ko wenda njye ntanashobotse ndi umugore mubi yego ariko umwana ntabwo ibyo uko nyina ari mubi ntago byumva urashaka papa na mama ko babana kandi wenda kubana ntibishobotse guhuza byaranze urumva nta nubwo wenda byanavamo ntibyanakunda byanze ariko aracyabiburana nibutse n'abantu ko gufata umwanzuro wo gutandukana kandi kiriya ni icyemezo abantu benshi bafata bahubutse kuko agahinda umubabaro n'umujinya no gutenguha bituma umuntu afata icyemezo gishobora kuzana ubuzima bwe mu kaga akaba yaniyahura cyane nigeze kwiyahura ndashimira imana ko ntapfuye
ariko uko gutsindwa narakugize ubuzima bwanjye bwagize no bwagizwe no gutsindwa cyane ariko Imana ikagenda ifasha nigeze mbona ibintu byose birangiye numva nta kindi cyabirangiza mbwira Imana ko yambeshye numva mbese ngiye ndumva nshaka gupfa icyo gihe uri muri depression yo ku ego y'urushako kandi ubwo ndabitekereza mfite abana babiri dutoya ntago ndi kureba abo nshaka guteza ibyago n'amakuba ariko kubera ko nyine Imana nayo ari umubyeyi iramfasha sinapfa akurumva icyemezo umuntu afata agitewe n'agahinda n'umubaro cyangwa no gutenguha cyangwa no gutsindwa kwe icyemezo kitari cyiza ishobora kugira ingaruka ku bantu benshi mbibutse ko nta muntu n'umwe wibereyeho tubereyeho abandi igihe cyose wivukije ubuzima rero ubuhombeje abandi ibyemezo dufata kuvuga ngo ngiye gutandukana n'umugabo cyangwa n'umugore ubizi neza ko hari ikibahuza wagakuriye kubanza kureba cyakibahuza ukavuga utaba abana ushobora kuba mbahemukiye mbambuye uburenganzira bwa mama cyangwa bwa papa nubwo njye nikunze ariko ntago nkunze abana kabiri ushobora kuvuga uti wenda ubuzima ndimo urimo burica abana ijana ku ijana ninafata umwanzuro wo kuba nandukanye n'uyu muntu abana barabigwamo kuko hari n'ababyeyi bagirana ibibazo akajya atakubita abana agira gute ukabona aba bana mutagize gutya n'abana bagiye gupfa nabi hari ukora divorce ashaka kurengera abana hari n'uyikora atitaye ku bana akaba yishaba ibi byose nibutse abantu umwanzuro wo gutandukana n'umwanzuro wirukanka ari kugira ingaruka nyinshi cyane ku muryango ku nshuti ku bavandimwe kuki kubagendaga aho ngaho kubabashyingiye kuba bari bari inyuma kubavunitse kubabyeyi bo ababyeyi bo baravunika cyane cyane kurusha ibintu byose burya ni nabo bantu bakwiriye gusabwa imbabazi kuko kukoherezana akabona uratsinzwe uragarutse yashakaga umuko yashakaga umukazana yashakaga akabuza ukuru we bakura neza akabona biranze burya umubyeyi aravunika cyane mu mutima nubwo wenda tutabivuga ngiye nkunda kuvuga ibintu nkunda kuvuga kuri nka gushyira hanze hari igihe nzabizira ukuri ngo guca mu ziko ntigushya ariko ukuvuze washobora gushya mba mbyizeye ko bishobora kugira ingaruka ariko reka tubivuge reka tubivuge nababwiye ko nkunda kuvuga ko rimwe na rimwe ibintu mvuga ni ibyo nanyuzemo cyangwa se ibyo nakoreye ubushakashatsi cyangwa se ibyo ngenda mbona kuko ndi mukuru umugore mukuru amaso yanjye arebye byinshi ikindi ndi umushumba abampita imbere ni menshi cyane ubafite ni benshi rero wenda dushobora kubivuga twagira ikintu dukumira hamwe n'imbabazi z'Imana iki kikagenda uyu mubyeyi wenda akavuga ati rero gusenya reka mbireka n'uyu mugabo akavuga ati rero ibi bintu ndimo kanihangane gatoya ndebe kubera ko reka mbabwize ukuri nka ro nkunda kubivuga iki kirere ureba aha gisa n'ubururu nugera muri Aziya urasanga gisa gutya nugera muri Amerika urasanga gisa gutya isi yose irasa haheza hisi ushobora no gusenya uzi ngo ugiye kunezerwa akaba ari bwo ugiye kurema ubuzima bwuzuye umubabara kandi Satani araganira cyane araganira akakubwira ati umutandukanye wabaho mutakiri kumwe wakora mutakiri kumwe washaka undi mugore washaka undi mugabo ariko icyemezo cyo gutandukana n'umuntu mwahuje umubiri ntikizaba icyo kwirukanka uzicara ugitekerezeho ibi ndabivuga nk'inararibonye yo muri ibi bintu yewe nkunze kubwira abantu ngo nuvuga ibintu by'ahantu utaragera uzagerageza ubivuge gake kugira ngo utazagerayo ukabura icyo uvuga ibi rero nkubwira ntabwo ari byo natoraguye ndi mukuru nubwo nari mukuru cyane ariko sindi na muto cyane ubishoboye wajya ubanza gato ukicara ukabitekereza ukareba ko ugiye guhombya abantu uriho uri umuntu w'abandi bantu harimo abana bawe utarabyaye afite nyina udafite nyina afite nyina wabo nyirasenge ufite igihugu ufite itorero ufite umuryango gufata ibyemezo bishobora gukomeretsa abantu rimwe na rimwe hari igihe uhoraho yazabiguhora murakoze amagambo yawe aba ari mu bwenge bwinshi cyane kandi yuje simbizi ubupfura ku buryo nyine ku muntu urimo gukurikira umuntu ukurikiye ikiganiro cyawe ntabwo urambirwa nyine ukomezeho uhora wigabundi bushyashya rero pastor ni iki se umuntu aba akwibwa kuganiriza umwana umubyeyi tuvuge muri uwo mubyeyi watandukanye uwo mubyeyi abo babyeyi babiri batandukanye umwe yasigaranye abana ni ibiki nkwiye kubaganiriza niba ntakwiye kubabwira amakosa y'umwe muri bo ntabwo nkwiye kubabwiza numva ari ukubabeshya kuki ntababwira nyine mbabwiza ukuri yuko wenda papa yarananiye cyangwa se mama yarananiye nyine
bakure banaza ukuri. Ro. Ukuri umwana amenya agakomenya kare. Iyo no mubyeyi ubuze umwana, ubuze n'imyaka y'umwana. Hari n'igihe umwana afite imyaka 18 ariko agifite umutima uri hasi wo kutakira ibintu. Impamvu bimbivuga hari igihe usengera umuntu akubwira ati gena kuze nzi ko nzica papa. Nakuze nzi ko nzica mama. Ibintu nk'ibyo ngibyo. Umwana wanjye agifite imyaka 8-9 gutyo. Yize kuri filime. Yari venge nuko aravuga ngo nanjye ni inkura. Nzihorera nti what? Usihora no kuvuga gute? Ngo nyine ngo iyo umuntu yababaje mama wawe ngo nawe urakurukamo babaze. Tamubaza ninde wambabaje? Ko none se ngo tubana na papa. Oh no. Nahise mpamagara se ndabimubwira. Ndamubwira ni devoir yanjye nawe yo gufasha uyu mwana ikintu cy'ubwihebe kikamuvamo. Yego. Kuko nta niba jana ku icyo kintu bite ubwoba. Nge ndamufasha ubunishuti ya papa we cyane akaba n'ishuti yanjye. Wow. Yego. Rero batari kumwe. Yego. Ntago umwana ni ikintu gikomeye. Amagambo ubwira umwana ashobora kumugirira ingaruka ikomeye akavamo ikihebe cyangwa akavamo umuntu muzima. Ikintu mvuga ugomba kumenya urwego umwana urugero umwana wafite rwo kwakira ibintu. Ikindi umubyeyi ni umubyeyi iteka ryose. Naho yaba yakoze ibinganiki ni umubyeyi. Kwambura ubusa umubyeyi ugafata ubwambure bw'umubyeyi ukabubwira abana bakiri batoya ni ikosa rikomeye. Ni ikizira. Ntabwo umwana wese agomba kumenya ubwambure bw'umubyeyi. Ntabwo bibaho. Kuki se tujya koga tukabakingirana? Kuki se tujya mu cyumba tugakinga? Nuko nk'ubu umwana wanjye yeza akora akantu papa bava ku kazi mvuye muri dushe ndi mu cyumba ahita rira ngo ya ngo mama wanjye ngo yambaye ubusa ngo ari kwambara ngo ari mu cyumba ngo wikwinjira ngo utareba mama sahagarara ku muryango mama angije ambwira gutyo ahagarara neza ku muryango ati mama amo kwambaye urumva ese neza ahagarara ku muryango ngo atinjira ngo akareba nyina urumva urwego umwana ariho ntagaramenya ko ise na nyina bashobora kuba narabambaye ubusa urumva rero gufata ubwambure bw'umubyeyi ukabubwira umwana utarageza igihe cyo kubwumva no kumwangiza no kumwica anakura ashobora kuvuga ati burya abagabo bose niba bibagore bose niba bi na papa ni mubi na mama ni mubi ariko hari urwego ugenda ugezaho umwana hana wanjye nako papa wawe twumvikanye none se nduri mu makosa nzakubwira nk'ubu gyewe abana banjye nabwiye ko nibagira imyaka nibafata irangamuntu nzabaganiriza yego ubwo nibagira 16 16 nzabaganiriza ibyo bakwiriye kumva na papa wabo yarabwiye ati nimukuru kena mama tuzabaganiriza yego ako twarabafashe tubajyana hano tubasaba imbabazi yego ku myaka nta mezi 6 arashira hashize nk'amezi 4 kandi ndagisaba n'ababyeyi mwatandukanye gutandukana birashoboka ro twakire ko bishoboka ariko nibishoboka muzafata abana mubajyana no mubasaba imbabazi kuko bari mu buzima mwabashyize mu buzima batigishyizemo yes ntago ari ibyo bumvaga papa na mama bazababona iyo rero batababonye afite ukuntu bakomereka mu rwego rwo kugira ngo turere umuryango muzima abo bana bakurana umutima mwiza ntacyo bakuvugaho nta n'icyo bavuga kuri se muzafate mubajyana ahantu mubaganize mubasaba imbabazi babwire muti twarabakosereje hari igihe mwabonye tuvugana nabi mukuze tutari kumwe ariko ndi mama nawe ni papa mu isi aba papa bose na mama ntabwo babana kubera kudahuza kandi ntiwite umugore umunyabyaha nyoko yarananiye Yesu yarananiye oya murebe ko mushobora gushyiramo urukundo mu bana kandi rwakwemera bakundane rwose wumve ko ari amahitamo ya mama hari aya papa ariko atababangamiye ibyo byose birashoboka sabye abana imbabazi cyane rwose kandi iyo birenzaho n'ababyeyi mubasaba imbabazi kuko mwarabatengushye bafite igikomere cyane rwose mabukwe aherutse kumbwira ijambo rikomeye abukwe wa mbere ambwira ati mwana wanjye ngufatiye iry'iburyo kandi ndagusabira umugisha muri byose urumva kubaka ikintu nk'icyo ni ikintu gikomeye cyane yego ku buryo
nubwo ntakiriyo ariko ndi umwana ndi umwana mufitiye abandi bana ufite abuzukuru ufite abana nta ntambara igomba kuhaba ntabwo agomba kuba umwanzi kuko ni twamushibutseho twamushibutseho urumva yarabyaye abyara umuhungu umuhungu wajya gushaka umukobwa umukobwa nabyara abandi bana ntabwo rero uyu muryango ugomba kubaho bahigana kubana wenda ntibikunze akose no kubana nabi nabyo kuki wabicirira kuki wabihiga yureba nyina yureba baramukazi yureba ikino no ku bantu batabaye batagize uruhare mu itandukana ryanyu ugasanga nabo ubashyizemo rero niyo baba baranarugize kurema amahoro ni ikintu gikomeye cyane kurema kubana neza ntako bisa kubana amahoro n'abantu bose ntako bisa rwose wagerageza kubirangiza kuko nta umenya aho bwirageza ubuseka nkubaze uyu munsi wa none mpfuye ninde warera baba so umuryango wabo kuko wa papa nta wundi muntu wabatwara nibwo ibyo bintu byose rero ugomba kubitekereza iyo utabitekereza rero urafata ukajya gupfurika y'abana ubuse hahantu haguye ninde bahamagara atari papa w'umwana atari mama w'umwana ibi bintu byose tuba dukwiriye kubitekereza kubaka amahoro kubaka ubumwe ntacyo bitwaye gutandukana ni ibintu bishobora gushoboka ariko kandi nanone kubaho mu buzima bwo guhangana no gutukana no kugira gute ntabwo ari ibintu by'abantu bafite ubumuntu twagerageza kubirwanya hamwe no gusenga n'urugendo nk'icyo kintu kibaye nyuma y'imyaka 8 ngira ngo niba atari 9 cyo kwicaza abana na mabukwe nkaba namusaba imbabazi nawe ni muri iyi myaka nibaye muri uyu mwaka urumva n'urugendo rukomeye cyane nafashe urumva niba nitwa pasiteri akababona mbwiriza ubutumwa bwiza akabona nitwa umukozi w'Imana kandi koko arankurikirana akaba yumva afata telefone ngo muramutse nka mama niba naragiranye ibibazo n'umugabo ndi umwana we akaba yumva ntagira ngo njye kumusura cyangwa tuganire nka mama ntavuga butumwa ari baririmbye ngomba kwicara nk'umwana hasi kandi nta mubyeyi nta mwana uzamuka hejuru y'ababyeyi ngo bavuge ngo nararenganye nageze gute oya icyo cyose imbere y'umubyeyi uca hasi akaguhesha umugisha njye wumva ufite umugisha wa mabukwe kandi rwose ndawufite ndanamushimira cyane yanyeretse ko ari umubyeyi afite ububyeyi kandi mbibutse ko umwana ari wihingobye ntabwo ukwiriye guhangana n'umuntu wakubyariye uwo mwabyaranye Imana iguhe umugisha ni ikintu gikomeye cyane wa mugani ni urugendo rutari rutoya urumva imyaka yose yari ishize kugeza uyu munsi akaba ari bwo erega yarakomeretse cyane yaba we yaba mama barakomeretse umwana bicaje mwese imbabazi kandi arabwira umwana ari uko ariko ubu turi abana mu rugo rwose nta kibazo na kimwe gihari n'abana nibaza ko ngubu bongeye bakishima noneho abana bo nabarinze kuva kera amakuru ntayo bari bazi ariko nk'ejo ubundi bwo muri ibyo bihe byashize kubicaza tukabasaba imbabazi ni ikintu kidakunze kubaho ubundi banaganira n'abandi bana bazavuga ati twebwe papa na mama baratandukanye ariko badusabye imbabazi wenda gusubirana ntabwo byakunda kuko ntabwo twakwinjira mu buzima bwabo icyabatandukanyije kirahari ariko badusabye imbabazi kuko bitari bikwiriye baratubyaye baragombaga kuturera iyo ni mesaje nshobora kuba twarabahaye bashobora no kuzahisa twebwe tutakiriho bagaha n'abandi babyeyi twe tutakiriho ahangaha twari tukiri kubana reka noneho twe duse nk'abagiye ku ruhande gato tuve kubana ubwo twe turi kubana barezwe muri ubwo buryo twatangiye kare tuvuga ababyeyi baratandukanye udusangije inzira ndende y'ukuntu byakagombye kugenda cyangwa se nuko nawe ubigenza ugende kuri experience yawe noneho ndashaka kugira ngo noneho twinjire ku mubyeyi noneho umubyeyi we noneho ugiye gushaka ku yindi nshuro ya kabiri watandukanye n'uwo mwashakanye bwa mbere hanyuma none ugiye gushaka ku yindi nshuro ya kabiri ariko kandi ufite n'abana ni iki umuntu yakagombye kugenda yiteze tuvuze wenda ngo ni iki umuntu yagakwiriye kugenda yiteze tukaba tuvuze ijambo rikomeye cyane cyangwa dushobora gutanga mesaje cyangwa kuvuga uko umuntu abyumva nibutse abantu ko atari itegeko kumva ibintu nk'uko Mutesi abyumva nibyo Mutesi avuga ni bito cyane kuba utabyumva nka we nta kibazo na kimwe ahubwo wamwunganira wanamunenga byose nibyo iyo hatabaye abatunenga ntabwo tumenya aho duherereye ashobora no kuba agiye gushaka bwa kane cyangwa afite abana b'imparagutatu bitewe n'amateka yaho yanyuze
gushakana umwana ku mubyeyi utaramubyaye nicyo ushatse kuvuga kandi wa mubyakiro cyangwa yaranapfuye byose birashoboka ndashaka kuvuga ngo uyu muntu ndashaka kumwibutsa yuko uyu muntu ashyiriye abana agiye gushakana n'abana icyambere mbere yo gufata umwanzuro wo kuvuga ngo ngiye gushaka kandi warabyaye ugomba gutekereza 50% mirongo ine ku ijana ukitekerezaho ukikunda kumva ko bishoboka utagomba gusaza wenyine utagomba kubaho wenyine 60% igasigara nabo wabyaye kavuga ngo mbese amahitamo ngize ntago agiye gukomeretsa abana banjye amahitamo ngize ntago agiye kwica abana akaba aribo usigara utekereza cyane kuruta wowe wowe wikunda habura abana bakurusha 10 yego kuko nufata 60 babana ushobora kubangiza yego wowe urakunze ukeneye umuntu kukorosa ukeneye umuntu kugwakaye ariko wibuke ko ibi bintu giye cunga neza uvuge ngo mbese uyu mugore ngiye gushaka uyu mugabo ngiye gushaka kuko azaba mama w'abana koko azaba papa w'abana ese koko afite urukundo ruzankundira abana ashobora no kurukwereka mbere akubeshya nkajya ngenda rwose ngafura nkamesa nkabaterera ipasi nishakira umugabo cyangwa nkajya mbazana n'utuntu n'iki nishakira umugore ariko abo bana bari ku ruhande icyambere ni gake cyane bibaho simakanye ko bitabaho kuba umuntu akunda abana nk'uwababyaye ni gake cyane kandi burya ikindi nta nubwo ari 100% ko byagenda kose umuntu atarakubyariye ntago aba yarakubyariye cyo kora ashobora kugukunda akanakurengereza uwakubyariye cyangwa uwo mwabyaranye iki cyemezo ubufashe ugomba kumenya ko ahantu uvuye niho horoshye aho ugiye niho hakomeye uyu muntu mwagiranaga ibibazo yari papa w'abana yari mama w'abana ubu noneho ugiye ahantu ku muntu noneho ujyanye n'imitwaro yawe mwese arabakiriye hari niyo wenda ushobora kubona musanganye nawe ukamushyira iyindi cyangwa se wenda ushatse n'umuntu w'umukobwa utazi n'igisuko kiryana ushyiriye abana kandi ro abana bararushya umva umwana arakurushya neza neza ubwonko ukajya wumva umutwe urimo uragushyuhana ariko nyine kuko uri umubyeyi ukamanuka hasi kugira ngo umuntu akwihanganire atarakubyaye ni ikintu gikomeye cyane avuga ijambo nuko abana nuko ari abana banjye nuko atari umwana wawe kandi iri jambo nuwa mubyeyi arivuga kanarirenze nuvuga ngo rero si n'uyu ujya gushakana abana nunahitamo gushaka umugore ufite abana ujye umenya yuko ugiye ubaye undi muntu ukomeye cyane urengeje uwo waruri ugomba kuba ufite umutima wagutse uko byagenda kose ko kurera umwana bisaba kwitonda none iyo utamubyaye bwo urigengesera ukavuga ngo akanakabona aravuga kubera ko ntari mama aravuga kubera ko ntari papa n'inkubita uyu mwana nyina aravuga ko ntamubyaye isa aravuga ko ari uko ntamubyaye ho ni ahantu hanakomeye cyane nubwo usanga umuntu avuga njyewe nintabona umugore nkundira umwana ntago nzashaka nintabona umugabo nkundira umwana ntago nzashaka no none se uwababyaye ko atabakunze kuki wumva ko urukundo rw'umwana ugiye kurushakamo mugiye kubana kuki utagumanye n'uwo mwari kuba ingari ukomeza kubakunda ndagusaba kugabanya iki kintu ngo ngiye ngo umugabo atankundiye umwana twatandukana ngo umugore atankundiye umwana twatandukana ni amahitamo yawe wubahwe rwose pe kubyo uvuga ariko ndakwibutsa ko n'uwa mubyaye atamukunda n'uwa mubyaye aramuta n'uwa mubyaye aramurya n'uwa mubyaye amujugunya nk'ariya urumva ntabwo uri kuba umubyaye agiranye ikibazo n'umwana biturutse ko atamubyaye biturutse ko atari se cyangwa atari nyina nuko mu bantu haba ibibazo abo tugirana ibibazo bose ntabwo ari abagabo bacu n'abagore bacu nta nubwo ari ba mama na ba data uburyo umuntu aremye aremye mu buryo ashobora kujyana ikibazo n'undi muntu bahuye ntibahuze abantu baremye mu buryo bwo kudahuza ntabwo abantu bose bahuza rero umugabanyangira abana ngaho waganiriye wagize gute umugore anyangira abana uriya mugore ni mubi ntabwo anyangira abana nicyo kintu nshaka gukura mu bantu anyangira abana gitereke hasi menya yuko bagirana ibibazo nkuko babigirana se wababyaye menya yuko babigiranye nkuko babigirana na nyina wababyaye anyangira abana ni ijambo rishobora kugusenyera bwa kabiri na bwa gatatu na bwa kare na bwa gatanu ahubwo umva ko umuryango urimo ikibazo gishobora kuba giturutse mu rubyaro n'umugabo cyangwa n'umugore ariko anyangira abana ntiyababyaye icyo cyo gitereke hasi twese ntitwakunzwe n'abatubyaye kandi twarakunzwe
ntabwo twarezwe n'abatubyaye kandi twarakuze tubaho ahantu hose umuntu yaba umubyeyi kandi bishoboka ko na shitani ashobora kumutera akaba umubyeyi igice kujya gushakana rero uyu mwana ntabwo ugomba kugenda hari ibintu wasinye ngo natankundira umwana nibitagenda gutya ufite liste nadakora ibi natankundira abana nadakomeza ibyajya gakora oya ubwo wakishe n'ubundi genda uzi kugiye kugaruka kuko nagushatse marayika umuntu ushatse yambaye inyama n'amaraso afite uruhande rw'imbaraga akagira n'urw'intege nke rero ndakwinginze kandi iyo abagabo baturambagiza cyangwa natwe turi mu irambagizwa dukunda kwerekana uruhande rw'imbaraga urw'intege nke umuntu arubika guca no masuka ihanagura kandi utazabikora no mu rushaka nibyo nkunda kuvuga rero ngo niba urukundo nkunda udahwanye n'imbabazi wangirira byumbwira n'ibinyoma ahantu wavangiye igikapu cyuzuye urukundo rwo kunkunda usubire baguhe n'iki imbabazi zo kumbabarira kuko burya Mutesi ukunda n'umunyantege nke runaka ukunda n'umunyantege nke ahubwo kubera ko nashaka kukwizanira mu buzima nakunda gukwereka uruhande rw'imbaraga ariko nakubonye burya nkwambarira ubusa akabona igihe nkwerekana urw'intege nke bivuga ngo rero urukundo n'imbabazi igomba kuba biri ku rugero rungana udacyepfo na ruguru bigomba kuba bingana umuhanga umwe witwa Martin Luther King Martin Luther King yaravuze ngo celui qui n'est pas capable de pardonner n'est pas capable d'aimer kuko byagenda kose niba utiteguye kubabarira ntiwitegure no gukunda kuko mu rukundo hagendana n'imbabazi kandi nunumva neza burya urukundo ni rwo rubitsemo imbabazi ijambo ry'Imana ravuga ngo urukundo rubabarira byose n'ese numva urukundo rudafite imbabazi ni ukuvuga ngo rero nugende ufite urukundo gusa udafite n'imbabazi birabana biri kumwe n'impanga ntagomba gusigana kimwe uzahora urebera umuntu umurebere mu byiza nakora ibibi uhamagare roza uhamagare Mutesi ubwo uti byacitse byadogere akunda guhitangaza wa muntu n'umunyantege nke afite n'uruhande rw'intege nkeya ahubwo ntibizagutungure ugomba kuba ufite n'igikapu cyuzuye imbabazi rero gushaka kuvuga ngo natankundira abana nibitagenda gutya oya icya kabiri abana nabo bashaka mu muryango ugasanga umuntu ntago ari papa wawe ariko akunze mama wawe umuntu ntago ari mama wawe ariko akunze papa wawe numva wakuze ukabimenya wamwubaha deprise uko byagenda kose ukavuga uti uyu muntu wemeye kunkundana na papa akemera kunkundana na mama kandi uwatubyaye bitarabaye ngombwa ko aturera numva nkwiriye kumwubaha afite ububyeyi buri hejuru y'ububyeyi hari ukuntu umwana agenda akajya avuga n'ubundi nturi papa n'ubundi nturi mama agatangira no gusuzugura wa mubyeyi agakomereka kandi uko byagenda kose abantu twese turabanyantege nke ugasanga urukundo rwo gukunda wa mwana rurarangiye mbibutse ku mwana ariwe w'ihingobye iyi ni mesaje y'ababyeyi n'abana n'abana bazayumva nubona umuntu yemeye gukunda papa wawe akamukundana nawe akemera gukunda mama we akamukundana nawe atarakubyaye ukwiriye kumwubaha kabiri ukamwokobaha mama wari kugakuba kabiri kuko ni umubyeyi ufite ubundi bubyeyi afite ubumuntu buri hejuru ubundi bumuntu ayigize amahitamo yo kwirengera umuntu atazanye ku isi kandi akumva ko azamubera papa uyu muntu abakwiriye kubaho none se nta ngorane zirimo kuba cyane cyane kubwo yaba ari ku mubyeyi yaba ari kuri uwo mubyeyi washatse ku nshuro ya kabiri cyangwa se ya gatatu wa mugani ishaka iwe n'iya kane ndetse n'ingorane zishobora kuza kuri abo bana ushakanye uretse ibyo byo wenda ngo bamwa by'izo caprice zo abana wenda bagenda bazana ati ntabwo ari papa ntabwo ari mama ntago zikaba nyinshi ariko n'izihe ngorane zindi zishobora kuba ziri muri icyo kintu ingorane zo ngorane mu isi ntizibura izaba muri urwo rugo zaba no mu zindi ngo zifite abagore n'abagabo ahubwo nyine ndateguza uwabikoze kugenda byirengereye kuko uzabyara abana nibamara kuvuka usange bari kuvuga bati twe turi aba mama natwe turi aba papa abandi bati turi aba papa na mama urumva iki kintu ukuntu kiba gikomeye cyane tukunda gukora ibintu tutatekerejeho bishobora kubyara intambara ugasanga urwo rugo rurimo abana turi aba mama turi aba papa turi aba mama na papa bigasaba imbaraga zo guhuza abo bana hakaba habaho n'umwana mubi ubakubita amagambo yo kubashoka ababwira ati ubundi se mwebwe ubundi mwebwe papa yarababyaye mwebwe se ubundi mama yarababyaye bisaba rero imbaraga zo kwihangana no kurwana intambara hagati yawe n'umugabo w'uburyo mushobora guhuza abo bana uyu mwana uzamusubize kwa se uzamusubize kwa nyina
yabaye mubi ariko nkwibutse ko nuwo yabyarira muri urwo rugo nawe yaba mubi kandi nahandi hano yamusubiza uko rero umwana wawe udafite aho wamushyira niko n'umwana w'umugabo cyangwa w'umugore wawe nawe adafite ahagomba kujya ugasanga twanze abana ngabagabo ngongo barababyaye hanze ngo bagize gute burya hanze ha hanze h'umugabo wawe habaho umwana w'umugabo wawe n'umwana wawe kandi ukuye yese umwana wawe imivukire y'umwana uko byagenda kose ntago yandika ibaruwa ngo nzarererwa hanzaba aho ibihe bimujyanye niho ajya rero niba bamukuzaniye ugatangira kumutura amagambo umugabo akubwira cyangwa abwirwa na rubanda ugatangira kubimureberamo ubaye umubyeyi gito uyu mwana yaje kwise yarahisanze ni nk'ubuhungiro urubuhungiro bwe ntafite uwamumesera ntafite uwamugaburira ntafite uwamurihira school fees ntafite uwamukunda umugabo niwe wamuzaniye ugasanga ngo iki cyana ngo ababana ngo ngenge ababana bawe niko se rikomera umubyeyi gito fata uyu mwana umwakire nk'uguhungiyeho aranababaje kuruta abo wabyaye ni nawe ukwiriye urukundo kuruta abo wabyaye kuko uyu mwana arabizi neza kutari mama cyangwa wenda ntiyanabimenye arabizi neza ko hari undi wakabaye ari kumukorera ibyo ukora ariko ntibari kumwe none abo bandi bo rero kuko bazi kuri mama nta handi bafite ho kujya nabo bakwikoraho ibintu byinshi cyane egera wa mwana cyane muha urukundo ni message uzaba umuhaye nkunze kuvuga ngo niba igitabo kivuga ubuzima bwacu ari urukundo ntabwo wazigera haba mu rupapuro rwa nyuma numuha message yo kumukunda nawe azayihisi azavuga ati nkurikije ukuntu nakuze nkarirwa n'umuntu utari mama utari papa ukuntu yankundaga ndasaba abantu mwese gukundana nunda bikoreye gutyo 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 urukundo rwogere mu bantu bose ariko umwana w'umugore wawe n'umwana wawe umwana w'umugabo wawe n'umwana wawe abe mubi abe mwiza ni kimwe nuko wabyaye yaba mubi ni kimwe nuko n'umuhungu wawe yaba mubi ntabwo uyibyitira ngo abana ngo bakiriya kigabo ngo bakiriya kigore ngo abana wazanye ntaho yabazanye umuntu bavuye muri we mu mubiri we kandi umubiri urawufite murawuhuza amaraso yaratembera mu yawe n'abarya abana n'amaraso yawe bakira utarebe ngo bavutse kwa runaka ahubwo uvuge ngo ni devoir imana impaye imana irangendereye impaye umwana ntabyaye ushobora kuba nacira akavuga taranciriye wige kurwana nabyo no kubyakira nutabikora gutyo uzakuza umwana ufite umutima mubi wumvise ya mabwire ngo mukadata iryo jambo ndarizira mu buzima rya mukadata ndarizira ugasanga umuntu ngo niko ngo ngese ngo urabona ndi mukaso ntago bamukase babantu ari babi oya niba ari uwakubereye mubi ni kimwe n'uko na nyoko wakubyaye yabaye mubi ni kimwe n'uko na se wakubyaye yakubera mubi umubyeyi wese ni umubyeyi afite ububyeyi afite ubumuntu umwana wese ni umwana kandi ntabwo umwana w'umwana kuko yakoze neza ni umwana yakoze nabi ni umwana yakoze neza ubwo wamugane nimba umwana aba mwiza yakoze neza akaba na mwiza yakoze nabi n'umubyeyi akagombye kuba umubyeyi igihe cyose umubyeyi ni umubyeyi igihe cyose yaba yakoze neza yaba yakoze nabi ni umubyeyi nubwo nyine gusa twebwe ababyeyi abana kutubabarira birabagora kandi koko nge ndabumva ijana ku ijana bisanga ku isi twe twahabashyize tukarangiza tukabateza ibikomere n'ibyago n'amakuba ugasanga kuze yarananiwe kubabarira mama kandi koko nibyo kumubabarira bizasaba urugendo kuko yanzanye ku isi yaranwise arambyara anshyira ku isi kuki yangize gutya ariko ni ukumubabarira babarira mama babarire papa isi niko imeze si ijuru naho ibintu bigenda uko tudashaka turahemuka tugahemukirwa kandi ikibi wababonye ntuzagiha abandi ahubwo icyiza wababonye ari cyo uzaha abandi niba nta n'icyiza gihari wowe uzishakamo icyiza cyangwa icyaka nyagasani imana uzakibona ni ukuvuga kuba umuntu yashaka yari afite abana cyangwa se wagiye gushaka afite abana ntabwo umuntu wari ufite uwo mugambi ntabwo akwiye gutinya ahubwo akwiye kugenda yiteguye yuko ibyo bintu byose bishobora kumubaho erega ni n'icyizere gikomeye imana iba ikugiriye kuba imana yaguha umwana utabyaye nabyo ni ikindi cyizere imana ikugiriye sinzi impamvu ubibona nk'uburushyi ba bana barahari wa mugore yazanye abana wa mugabo afite abana oya ni icyizere imana uri intwari kuko ntabwo bishobora umugore wese ntabwo bishobora umugabo wese uri intwari kuko ugiye kubasha kurera abana batawe cyangwa abanzwe cyangwa ubashe gukunda umuntu ufite abandi bantu kandi batagukomotseho uri intwari ngenda kubona nk'intwari niba ubasha kugaburira umwana ukamukunda ukamusura ku ishuri ataravuye mu nda yawe uri intwari ntabwo ari uburushya umwana we se maye no uri umugore w'intwari uri umugabo w'intwari kuko ukoze ibidakora bose bitabasha no gukora bose yesi
Pastor ariko ngushimiye cyane. Urakoze. Ndibaza yuko iyi message hari abantu benshi cyane ribuze kuza guhindura, ribuze kuza kugira umumaro. Uko urumva ndarimo abantu batinyaga cyangwa babwiraga abana n'ibintu batakagombye kubabwira. Hari abana bari bafite ibikomere by'uko babana n'ababyeyi batari babyeyi babo bombi, ariko kandi ugasanga byashoboka yuko bari kumva ijambo nk'iringiri nk'iryo babwiye, ibintu bikaba byashobora kuba byagenda neza. Urakoze rero, wakoze cyane kuri uyu mwanya waduhaye. Ariko mbere yuko dusoza, ndagira ngo ugire nk'ubutumwa wagenera ababyeyi badukurikiye ndetse n'abana, kuko uyu munsi nibo twibanzeho cyane bari ababyeyi badukurikiye. Kamvuga wenda rusange, tubayeho mu buzima usanga tureba abana nk'abadufitiye amadeni. Nakwibutsaga ko nta deni umwana agufitiye, aza ku isi wari uryohewe, waramubyaye turaguhemba, ntabwo umwana agufitiye ideni. Kwinjira mu mahitamo y'umwana bijya bisa nko gukomanga, kuko umuntu wese agira amahitamo ye. Ndabyemerera umubyeyi, ariko nanone ntabwo ugomba kubuza umwana amahitamo kugera ku rwego ugiye kumuturitsa umutima. Wikumva ko hari icyo umwana akugomba, nta deni umwana agufitiye. Ibyo wakoze n'ibyo wagombaga gukora, kuko umushyira ku isi wagombaga kumwitaho, wagombaga kumukarabya, ukamusiga, wagombaga kurara ugenda kugira ngo abone minerval, kugira ngo abone umwenda wo kwambara. Wikumva ko abana urananiye n'ukuntu imbeho naraye, izuba rya no, ntabwo ibyo ngibyo ntabwo bireba umwana. Wagombaga kubikorera umubyeyi, umuzana ku isi ntabaruwa yari yakwandikiye ngo umubyare. Wikumva ko hari icyo umwana akugomba, azabikora kubw'amahitamo ye n'ubu muntu afite, natanabikora nta rubanza wowe nk'umubyeyi gikuru n'uko wakoze ibyo wagombaga gukora. Kabiri, kumva ubwira umwana ngo njyewe ngana nawe, ngo nagiraga gutya na gutya, ngo naganye nawe narashatse, ngo ngiye ngo mwuke ko nireze ngo nabaye imfubyi. Ntabwo bimureba ko umuntu wese arivukira, ushaka we warashakiye imyaka 15 cyangwa 25 cyangwa 40, nta hantu bihuriye. Ntabwo amateka yawe naye ntabwo amateka ugomba kuyakubitisha abana bawe. Oya, ngo se ngo na fiance ngo kutarashaka, ntabwo ibyo ngibyo ari bazi ugomba kubaza umwana. Umuzana ku isi se wari waramwandikiye itariki azashakiraho? Ahubwo nakubaza agiye kuko umwana wadashaka. Icyo ni ikibazo cyawe, ntabwo ari cyo kubaza umwana. Hari amagambo tubwira abana ugasanga turabakubise cyane kandi tukazabyicuza. Cya gatatu nshaka kubwira umubyeyi, ndakwibutsa ko ibyo uha umwana birangana n'amasaziro yawe. Nta rwego umubyeyi ageraho atazakenera umwana, nubwo afite ibya mirenge, hari urwego uzageraho umwana bibe ngombwa ko umwana akwicara iruhande. Ndakubwiye ngo rero uyu mwana muri icyo gihe ibyo uzamusaba azaguha 50% ya kamere muntu, ko umuntu wese arivukira kuba afite umutima mwiza, ariko aguha indi 50% y'ibyo wamuhaye. Niba warahaye umwana ibintu bibi, igitondo kimwe arya nawe uzabyakira. Hari igihe azabona atari wowe ugomba guhamagara ngo witabwe bwa mbere, kuko azi ko nawe hari igihe atari uwa mbere ku buzima bwawe kubw'ibyo wamukoreye. Nasabaga rero niba twifuza nk'ababyeyi amasaziro meza, muryango mwiza usazanye ibyishimo, tubihereza abana muri iki gihe bakiri batoya, kuko ibyo tubaha igitondo kimwe abo duhetse bazaduheka, abo dukikiye bazadukikira, abo duhagurutsa nabo bazaduhagurutsa, abari kutuvuna hari igihe natwe tuzabavuna, ariko ku mahitamo yabo. Umwana wanjye arakora ntanyitaho, no ntabwo ari itegeko. Nabikora Imana ishimwe, natanabikora ntabwo ugomba kubimuhora, kuko ntabwo mwasinyanye ko aje ku isi kugufasha, aje ku isi kukurwanira cyangwa kukurengera. Nabikora kubwo umutima wa kimuntu, Imana imuha umugisha. Ariko natabikora ndakuvumye, uzagwe ku gasi uzagire gute? No. Ubaye umubyeyi gito, ibuka ko umuzana ku isi nta kontara mwasinyanye yuko azagufasha, azakurera. Oya, n'ubumuntu ahubwo reka nawe azabikorera abo azabyara, azabaruhire. Ariko ntiwumve ko ikindi kujya gutegeka mu rugo rw'umwana. Ijambo riravuga ko umuntu azasiga se na nyina iyo umuntu yashatse aba yasize. Umwana rero nubona yagusize, ntugakomeze kumwirukanka inyuma cyane. Gutegeka mu rugo rw'abana si byiza, gushaka gutegeka umukwe umukazana nabyo turarengera. Amahitamo y'umwana yubahwe, kandi wakira ibyo aguhaye. Uriya mugore yaramuroze, uriya mugabo yaramuroze, ntacyo akima. No, ko byagenda kose yagize izindi nshingano, yagize undi muntu uza kujera ibintu bye. Nubona ari ibyo abonaga bidahwanye, ntabwo bivuze yuko ari uko bamuroze. Oya,
uzakira ibyo tujye twiga guhindukana n'ibihe uko nabanaga n'umwana atarashaka bitandukanye nuko nzabana nawe yarashatse ntago yabyukaga baza mama waramutse papa waramutse none ubu aruwagiye kujya gerekaho hani suite n'ibikinyi bye byose waraye utumeze ute agerekaho no kumushyira mu gituza cye rero ugomba kubyakira nk'umubyeyi ukamenya yuko umwana yagusize gushaka no gusiga ko byagenda kose gushaka no gusiga iyo ushatse ntusige uragaruka cyangwa ugasanga ibitekerezo byinshi biri mu muryango wawe kandi abo wasize ugasanga waranabazanye mu rushako rero ababyeyi mureke duha abana gahenge bubake mureke duha abana gahenge bakunda abagore babo n'abagabo babo basohokane bagira ibyishimo ntago dutakaza ububyeyi kuko nta n'umwana ukura igihe cyose umwana ahora ari umwana umubyeyi ahora amuhangayikiye cyane akaba yanarara iravuga ngo umwana wanjye kandi ubona ndumerutse kujya mu gihugu kimwe gutya mpagirira akantu k'akabazo mama arabimenya ararwara araremba kandi ubundi ararwaye n'ikimuga akajya ngo ahora arevuga ngo mwana wanjye mana umwana w'umwana we akibagirwa ko wenda wanashatse reka atakufite umwana wanjye umwana wanjye ndebutse ko nta mwana ukura ku mubyeyi igihe cyose niyo waba ubyaye gatandatu uhora uri umwana niyo waba ufite abana icumi n'abagore icumi uhora uri umwana rero umubyeyi nakubwira nk'umubyeyi nanone mwana uzamworohere umenye ngo za nshingano za kibyeyi waracyakureba aracyakureba wituma akagweha aracyakureba umunyara aracyakureba guhindura iranje cyangwa pampa aracyabikureberamo igihe cyose ababona udashoboye ahora ameze gutya atitira avuga ati umwana wanjye ro arinda asaza akaba n'impumyi si umwana wanjye mwambwira ako kantu kaba mu mubyeyi kaba mu mubyeyi ariko ntabwo kagomba kurengera ngo ngatuma usuzugura umukazana cyangwa usuzugura umukwe wawe n'umwana ariko yaragusize yagusize mu buryo bwo gushaka ariko wora cyamufite mu buryo bw'ububyeyi ariko ntibigomba kurengera niyo message natangaga imana ibaho umugisha tuba twavuze ibintu byinshi salomo yaranditse mu gitabo cy'imigani aravuga ngo nta muntu ubura ibicumuro mu byo avuga keretse umuntu w'umuhanga kandi ntabwo ndaba umuhanga ku buryo ntabure igicumuro mu byo mvuga rero uwo twakomerekeje tubabarire ntabwo tuba twaje gukomeretsa tuba twaje gukomezanya kubera ko umuntu wese avuga ibingana n'imyaka ye ushobora no kundeba ugatuvutse ndavuga nka Mutesi umbabarire rwose imana ibaho umugisha mwinshi cyane wakoze cyane pasta wakoze rwose ndibaza yuko uwize yize kandi uko byagenda kose harimo abantu benshi cyane no message rivuze kuza kugirira umumaro wakoze cyane rero ku mwanya waduhaye mwakoze namwe kungirira icyizere kwizeye ko n'ikindi gihe ntitubakenera tuzababona nta kibazo ndahari ku bwanyu ngende umuntu w'abantu murakoze cyane mwakoze cyane rero namwe twari kumwe nizere yuko hari ikintu kinini cyane mwigiye kuri Pastor Mutesi ndabihamya muribuze kuza kubitubwira ndetse kandi n'ababifuza kugirana inama wenda bakugisha bifuza ngira ngo dushyireho nimero zawe nta kibazo mfite na chano wayishyiraho na chano yawe chano yitwa Giraneza TV aba ari amanimero yanjye cyangwa na nimero yishyireho ntacyo yego ku buryo uramutse ukeneye Pastor Mutesi ushobora kumubaza akakugira inama mwabyumvise ko ari umubyeyi ufite ubuhanga nubwo we yari arimo kuvuga ngo ntabwo aragera kure ariko ubuhanga afite ndabizi ko bwafasha abantu batari bakeya mwakoze rero kubana natwe mukomeze kugira ibihe byiza bye.